Yes, reka rero ndushaho kongera kuguhereza ikaze ukurikirana ibiganiro byacu bya Kamatoki TV, ukurikirana amakuru y'abastari hirya no hino ku isi, maze ukagenda umenya bimwe mu bintu bitandukanye, cyane ko twaguhitiyemo yuko ikinyamakuru cyacu nka Kamatoki TV ariyo channel izajya kumenyesha byinshi mu bintu utaruzi. Ushobora kuba rero ukurikirana iyi televiziyo se cyangwa si channel bita Kamatoki TV, ariko ukaba utazi byinshi kuri iyi channel, ari nayo mpamvu uyu munsi wa none mu gitondo nzindutse nje kukubwira zimwe mu nkuru zitunguranye cyangwa se zimwe mu nkuru zishobora kuba zivugwa kuri icano se cyangwa se inkuru ziba zigezweho uyu munsi ushobora kuba wamenya cyane yuko rero na uvuga ngo asige ibyiwe. Niyo mpamvu uyu munsi ngarutse nje kubasobanurira byinshi mutamenye kubijyanye n'iyi cano ya Kamatoki TV. Ubundi cano ya Kamatoki TV yashinzwe mu mwaka w'ibihumbi 2022 hari ku iki 24 z'ukwezi kwa gatatu ubwo yashinzwe mu gitekerezo cyazumwe n'umusore w'imyaka 15 y'amavuko, maze bitangira yitwa Imanuro Comedy, cyane ko bateganyaga yuko bashobora kuba bari bagiye kuzajya bacishaho ibijyanye na comedy zisekeje. Ubwo batangiraga mu mwaka w'ibihumbi 2020 batangiye gukina comedy, maze biza kugenda bifloppinga cyane ko izo comedy zitaje kwamamara. Uyu musore rero Nsabimana Jean Bosco w'umukurajeri yize ibijyanye na film making, ariko nago yabisoje neza cyane ko yagiye yigamo bimwe by'ingenzi nyine byaba ibijyanye n'ubudirector ndetse n'ibindi bintu byinshi bijyanye na acting. Ubwo rero yabonaga yuko ibijyanye na comedy bya flopinze, yaje kwegera umusore witwaga Cobra, maze baganira ku bijyanye no kuba batangira kwinjira mu ruganda rwa sinema, rero biza gushyirwa mu ngiro maze atangira kuba yakina filime. Ariko hagati aho ngaho ubwo yatekerezaga kino gitekerezo nago cyashyize mu bikorwa nk'uko bari babipanze, ahubwo haje kuzamo undi muntu twakita umupatena aza gufatanya n'uyu musore, ariko nago byatinze. Nyuma y'igihe mu mwaka w'ibihumbi 2021 ubwo yafatanyaga n'uwo muntu bakoranye igihe kigera hafi nk'amezi 8, cano yabo yari ifite abasabo bagera kuri 500. Nyuma y'ibyo ngibyo rero Nsabimana Jean Bosco yakomeje urugamba rutari rworoshye cyane, maze akomeza kugenda kina yakinye muri zimwe muri za filime yitwa Menyabisi, Miruho Nariza ndetse n'izindi filime nyinshi zagiye zibagirana mutakibona kuri icano. Nyuma y'igihe kinini rero umufatanyabikorwa we yaje kumwigarika ndetse bishaka kuba ibintu bya danje bizamo urubanza rukomeye cyane. Rero nyuma y'ibyo ngibyo Nsabimana Jean Bosco yaje kwitwara neza uru rubanza arucamo neza cyane ku mucyo, maze yegukana cano ye ayita irindi zina ahita yita Kamatoki TV. Kuva icyo gihe rero yegereye undi musore bita Elise Brown, yabarizwaga mu Kiyovu aho ahazwi nka Kagugu, maze aramwegera amuganiriza story ye cyane ko yari story ibabaje, maze uyu musore nawe cyane ko ari umusore ugira impuhwe aramwumva. Amaze kumwumva yemera kuba yamuha ubufasha bwo kuba yakomeza kumugeza ku nzozi ze, cyane ko inzozi z'uyu musore Nsabimana Jean Bosco yumvaga yuko ari inzozi zo kuzaba umuntu ukomeye cyane mu bijyanye na sinema. Uyu Elise Brown yatangiye kumufasha mu mwaka w'ibihumbi 2022 guhera mu kwezi kwa mbere, yatangiye kumufasha gushutinga zimwe muri filime batangiye gukina, maze anamugira inama z'ibijyanye no kwandika filime, amugira inama z'ibijyanye n'icyo yakora kugira ngo yiteze imbere. Mu mwaka w'ibihumbi 2023 tariki enye z'ukwezi kwa kane nibwo iyi cano ya Kamatoki TV yemerewe cyangwa se yabaye monetization, aho YouTube ikorera Washington muri Amerika yemeje iyi cano ya Kamatoki TV yuko igomba kujya muri zimwe muri YouTube zigomba kugenzurwa nayo, ndetse ikanatanga amafaranga ku bajyanye n'abakozi bayo. Nayo rero yinjiye mu ruhando mpuzamahanga rw'abazajya bahembwa na YouTube. Rero nyuma y'ibi ngibi bagombaga gutekereza ikintu kiza na views nyinshi cyangwa se ikintu kirebwa n'abantu benshi gikurikirwa n'abantu benshi kugira ngo YouTube ibashe kuba yabahereza amafaranga. Uyu rero Nsabimana Jean Bosco naje nze kukubwira amwe mu mateka n'ubuzima bwaranze uyu musore cyane ko ari bwinshi cyane, nago ndi bwagende nkubwira muri bimwe byose uko byakabaye, ariko ndagenda nkunyuriramo muri bikeya amwe mu makuru yamuranze cyangwa se amwe mu makuru yagiye acamo.
Yesu ubwo rero yatangiye gukina cyane cyane cyari kimubangamiye cyari location muri uyu mwaka rero wa 2022 ubwo Olize yifuzaga gufasha uyu musore byatangiye bahereye kuri filime yitwa Miruho Nariza maze nyuma baza kubona location bagenda bakina nyine rimwe na rimwe ariko biza kugera igihe abakinnyi babashiraho cyane cyane mu gihe cy'amashuri yitangira cyane ko hari arimo abanyeshuri mu bakinaga muri filime yitwa Miruho Nariza bakomeza ku shooting ahangaha rero uyu musore nk'abandi basore bose yakundanaga n'umukobwa bitaga Kamikazi cyangwa se uwo bita Uwase Maranatha bari bamaranye igihe kigera nk'umwaka bakundana muri filime rero bakinyemo bagaragara nka mushiki na musaza abara abasheri umwe yagaragaragamo ari mushiki na musaza iyi filime rero yarakinwe ica kuri channel ya Kamatoki TV ariko nyuma iza gukurwaho kubw'impamvu ariko zimwe muri story z'iyi filime batangiye kugenda batanga bimwe mu bice kugira ngo bitazibagirana bica ku yandi macano aho imwe mu bice byaranze iyi filime biri kuri channel bita Ibihe TV aho ikinyamakuru Igihe TV cyegereye umusore Nsabimana Jean Bosco bamubaza kubijyanye n'iyi filime umusore babwira yuko iyi filime zongera guca kuri YouTube cyane yuko hari amateka bashakaga guhindura bagakora ibindi bintu bijyanye n'igihe barimo maze rero Ibihe TV show nk'iyicano nayo yasabye uyu musore ko yatanga bimwe mu bice bakabya prodinga mu rwego rwo kutazibagirana kw'amateka ya filime bakinyemo yitwa Miruho Nariza maze arabyemera abahereza iyo filime rero bimwe mu bice niho wabisanga story y'urukundo rwaba ngaba rero yarakomeje ariko iza gufloppinga cyane muri uwo mwaka nabwo yarenza aho ngaho uyu musore rero bitewe n'ubuzima yagiye abamo mu mwaka w'2023 we na Elise Brown nk'abafatanya bikorwa biyemeje kuba bateza imbere cano yabo bakaba bagira icyo bakora maze rero ubwo babaga monetization batekereje cyo gukora cyatuma binjiza amwe mu mafaranga atuvutse cyane ku rubuga rwa YouTube maze batangira guhimba zimwe muri filime zikomeye imwe ubwo ya floppingaga hariyo bigeze gukora bita inkozi z'ibibi nago yaje kubungura cyane yuko nayo nyine na yarabahombeje ariko nanone yabasize ahantu twavuga yuko hatari habi cyane maze batekereza indi filime yo gukora aho ngaho twari tugeze mu mwaka w'2023 yes rero uyu musore Nsabimana Jean Bosco nyuma y'ibyo ngibyo nyuma ya story y'urukundo rwiwe na Kamikazi ndi kugenda mpangamo na story z'urukundo nanakubwira bumwe mu buzima bwagiye bumuranga nyuma y'icyo gihe yaje kongera guhura n'undi mukobwa wo mu majyepfo aho twakita mu karere ka Huye bamwita Ingabire Alphonsine akaba afite imyaka 20 y'amavuko ubu ngubu rero akaba ari we bivugwa yuko ari mu rukundo n'uwo musore bita Nsabimana Jean Bosco ndetse bakaba bariyemeje yuko bagiye kwibanira mu buzima bwabo ubu ngubu uwo bita Nsabimana Jean Bosco mu kwezi kwa 11 ibinyamakuru biratangira kwandika yuko yamaze kuba umugabo hamwe n'uwo bita Ingabire Alphonsine byihame rero nk'amakuru mazima tudashidikanyaho nimba warebagicano utarubizi nimba wayikurikirana gutarubizi ibi ni bimwe mu mapanga nkumeneye agomba kujya hanze yuko byemewe neza cyane kandi bikaba byamaze kwemezwa yuko Nsabimana Jean Bosco ndetse n'Ingabire Alphonsine bamaze kuba bafatanya bumwe mu buzima bakaba bagiye kwibanira bo bwabo rero abantu baje kuba batekereza kubijyanye na filime bakoraga cyangwa se bari bari gutunganya bakiremo imbaraga nyinshi cyane yiswe ishuri ry'ubuzima cyane yuko bamwe bari bafite impungenge z'uko uyu Nsabimana Jean Bosco nk'umudayiregita akaba ari nawe wandikaga iyi filime bishobora kuba bigiye kuba byamuca intege ngo bitewe n'iki kintu ariko ubwo twamwegeraga tukamubaza yatubwiye yuko ahubwo imbaraga zigiye kwikuba inshuro nyinshi cyane akajya noneho abahereza episode nyinshi kandi zirimo ubwenge cyane yuko azajya afashwa na madamu we gutekereza ibintu byinshi cyane akaba yanamukangurira cyane ko azibuka ko hari inshingano nyinshi agomba kugeraho ibi bikamutera courage yo gukora ibintu yarasanze akunda cyane yes rero ngayo nguko uko inkuru imeze ya Nsabimana Jean Bosco nuko nguko irangi ibijyanye
bijyanye n'urukundo nuko nguko birangiye inkuru ye ikaba yihiniye hano abifuzaga rero kuba baza proposa cyangwa se kuba bazabana nawe urumva yuko byamaze kuba byarangiriraho ngaho yamaze kuba yabona umukunzi mukanye ngiye kubashyirira kuri screen yacu bashyirireho ifoto y'umukunzi we mubashe kuba mwamenya uwo nguwo kugira ngo n'abandi mwifuza gutangaza zimwe mu nkuru z'urukundo rw'uyu musore Nsabimana Jean Bosco mukende mumushyira ku macano yanyu iyi nkuru y'urukundo ye ibashe gukora ku mitima ya benshi ngayo nguko rero ni zimwe mu nkuru ziba zigezweho uwo niwe musore uhagarariye cyangwa se uyoboye team Kamatoki TV akaba n'umwanditsi ukomeye cyane w'amafilime n'umudirector uyobora iyi filime yitwa Ishuri ry'ubuzima yakunzwe n'abantu batari bakeya kandi ikomeje gukinwa mu buryo bwinshi cyane ni filime ifite inyigisho ushobora kuba wakurikirana nimba utarakunze rero cyangwa se nimba utarabona filime ukunda nakurangira guhera kuri iyo filime yitwa Ishuri ry'ubuzima ugahera ku bice bya mbere cyane ko yigisha ubuzima tubayemo muri iyi minsi zaba zimwe mongo ndetse n'abasore bakundana n'ibintu byose bikubiye muri iyi filime yitwa Ishuri ry'ubuzima nibyo rero nagira ngo nkubwire kuri icyo cyane Kamatoki TV cyangwa se amakuru amwe abagezweho cyane ko tujya tuvuga amakuru y'abandi n'ituvuga yacu ariko uyu munsi noneho twagarutse ku yacu rero reka nkwifurize gukomeza kugira ibihe byiza nimba uri umukunzi wacu kandi icyo nakubwira ushobora kunyandikira kuri nimero yanjye ya WhatsApp cyangwa se ukanyandikira kuri Instagram ni Kamatoki TV ushobora no kujya ku rukuta rwacu rwa Twitter naho ni Kamatoki TV buri rubuga rwose wajyaho ni Kamatoki TV dufite kandi na page ya Facebook aho dutangira ibitekerezo nayo yitwa Kamatoki TV za TikTok naho mushobora kudusangaho ni Kamatoki TV ushobora kunyandikira rero kuri iyi nimero ya WhatsApp mu buryo bwihuse cyane kuri 0789 36 580 cyangwa sukanyandikira kuri 0793 64 565 595 ushobora kuba ushaka kwamamaza rero cyane ko ibiciro ubu ngubu twabishyize hasi ushobora kuba ushaka kwamamaza kuri filime yacu ibi ngibi rero bikorwa bite kwamamaza kuri filime yacu amezi atatu gusa cyangwa se amezi atarenze atanu ni amafaranga ibihumbi 200 ukamamariza kuri filime yacu buri munsi uko episode isohotse ku mafaranga ibihumbi 200 gusa ibintu byawe bikamenyekana reka rero ndusheho kukwifuriza kugira ibihe byiza kandi wakanda subscribe ukakanda na notification kugira ngo ujye ubona zimwe mu nkuru zacu ndetse ubone na n'iyi filime niyuko rero ikindi nakubwira nyuma y'ibi ngibi Nsabimana Jean Bosco ndetse n'umukunzi we Ingabire Rufonsina bamaze kuba batangaza yuko mu kwezi kwa 12 Noheli n'ubunani batazabirira mu mujyi wa Kigali nimba rero ugomba kujya bakurikirana ku rubuga rwabo rwa Instagram bazaba berekeje mu karere ka Rubavu hari ku Gisenyi bagiye kurya isini nyuma y'uko rero kuri Noheli bwo bazaba berekeje hariya muri parike ya Nyungwe mu Birunga bagenda barya isi rero nimba bakurikirana ugomba kujya bakurikirana ku mbuga zabo ukagenda umenya amwe mu makuru y'urukundo yaranze urukundo rwabo cyane ko nawe nimba ufite umukunzi byakwigisha ndetse bikanakwagura reka nkwifurize kugira ibihe byiza rero.